Turagushimiye Mwami Yesu, tuguhaye icyubahiro. Ngwino ubane natwe muri ano masaha, imbaraga zawe zitubeho. Turaguhamagaye kandi turakwiringiye, ngwino uganze. Amen. Tugiye kubana mu mwanya mwiza wo kuramya Imana no kuyihimbaza. Aha murakoze, turabakiriye. Tamba sound. Ah. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Imigambi ihora ari myiza, imigambi ihora ari myiza. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Imigambi ihora ari myiza, imigambi ihora ari myiza, imigambi ihora ari myiza. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Imigambi ihora ari myiza, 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 imigambi ihora ari myiza. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Imigambi ihora ari myiza, imigambi ihora ari myiza, imigambi ihora ari myiza. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Inzira z'Imana ni ibihumbi kugira ngo itugirire neza. Imigambi ihora ari myiza, imigambi ihora ari myiza. Imbaraga z'Imana. Reka dukomeze kubana mu mwanya mwiza. Zamura sound. Ah, yeah. Bamujyanye ahitwa Igorogota, bisobanurwa ngo Inyabihanga, amanikwa ku musaraba ku bwanjye nawe. Uko niko twabaye abana b'Imana. Bamujyanye ahitwa Igorogota, bisobanurwa ngo Inyabihanga, amanikwa ku musaraba ko bwanjye nawe. Uko niko twabaye abana b'Imana, amanikwa ku musaraba ku bwanjye nawe. Uko niko twabaye abana b'Imana. Iyo Gorogota twaboneye amahoro, iyo Gorogota twaboneye amahoro, iyo Gorogota twaboneye gukira, iyo Gorogota twaboneye gukira, iyo Gorogota twaboneye imbaraga, iye Gorogota bamujyanye ahitwa Igorogota, bisobanurwa ngo Inyabihanga, amanikwa ku musaraba ko bwanjye nawe. Uko niko twabaye abana b'Imana. Bamujyanye ahitwa Igorogota, bisobanurwa ngo Inyabihanga, amanikwa ku musaraba ku bwanjye nawe. Uko niko twabaye abana b'Imana. Haleluya! Ah, yeah. Bamujyanye ahitwa Igorogota, bisobanurwa ngo Inyabihanga, amanikwa ku musaraba ku bwanjye nawe. Uko niko twabaye abana b'Imana. Turagushimiye, Mwami Yesu, uri hejuru ya byose, urirengeye. Aka kanya turi kuvuga gukomera kwawe, turi kuvuga ibyo wadukoreye, Mwami Yesu. Nta wundi twambaza. Nta wundi nambaza, nta wundi nambaza atari wowe wameneye amaraso. Nta wundi nambaza, nta wundi nambaza atari wowe wameneye amaraso. Icyubahiro ni icyawe, Mwami Yesu. Atari wowe wameneye amaraso, atari wowe wameneye amaraso. Amashimwe n'icyubahiro n'iby'Umwana w'Intama, ikuzo ndetse no guhimbazwa n'iby'uwameneye amaraso. Nta wundi Naundi nambaza atari wowe wameneye amaraso, atari wowe wameneye amaraso, atari wowe wameneye amaraso. Amen. Kiramose Ben. Ah, yeah. Zamura sabuna. Ah, yeah. Inyabihanga niho yavugiye byose birarangiye. Inyabihanga niho yavugiye byose birarangiye. Igorogota niho yavugiye byose birarangiye. Ku musaraba niho yavugiye byose birarangiye. Igorogota niho yavugiye byose birarangiye. Dushize amanga, dushize ubwoba, tumeze nk'intare z'inkazi, nta bwoba dufite. Ibyara inyungu zacu byahindutse igihombo kubwo kuronka Kristo. Yarwanye urugamba rukomeye urwo kudocongora. Yarwanye urugamba rukomeye urwo kuducura. Yarwanye urugamba rukomeye urwo kugucungura. Wowe utureba. Yarwanye urugamba rukomeye urwo kuducungura. Haleluya. Biraje. Ah, yeah. Inyabihanga niho yavugiye byose birarangiye. Ku musaraba niho yavugiye byose birarangiye. Ku musaraba niho yavugiye byose birarangiye. Ibyara inyungu zacu byahindutse igihombo kubwo kuronka Kristo. Ibyara inyungu yacu byahindutse igihombo kubwo kuronka Kristo. Yarwanya urugamba imbaraga zawe Mwami rwo kuducungura, yarwanya urugamba rukomeye urwo kuducungura. Ongera rimwe. Baho baho yewe gendobeho we magufwa yumagaye yewe gendobeho. Aranyetegereza urukundo ruramusaga ati gendobeho. Arakwitegereza ubabazi ziramusaga ati gendobeho. Baho baho yewe gendobeho we magufwa yumagaye yewe gendobeho. Aranyitegereza imbabazi ziramusaga ati gendobeho. Aranyitegereza urukundo ruramusaga ati gendobeho. Oro wanjye nduwa we ibyo ninjye bivuze ufite ikimenyetso cy'amaraso y'umukunzi. Oro wanjye nduwa we ibyo ninjye bivuze ufite ikimenyetso cy'amaraso y'umukunzi. Aranyitegereza imbabazi ziramusaga ati gendobeho. Arakwitegereza urukundo ruramusaga ati gendobeho.